nibyo koko ni umukino twari dukeneye gutsinda kubera yuko byasaga nk'aho abantu bari bamaze iminsi babyitiranye yuko wenda Rayon Sports atari ikipe ikomeye cyangwa se yuko wenda harimo izindi mpamvu runaka zituma idatsinda twe nk'abakinnyi twari tubukeneye kugira ngo twongere tugaragarize abakunzi ba Rayon Sports muri rusange yuko Rayon Sports ari ikipe ikomeye umukino ugaragaje performance iri hejuru nyuma yuko umutoza amashami yanahamagaye mu gicamunsi cy'uyu munsi yaba ari motivation avanye aho ngaho ni byiza kuba umukocha wa ekipe nasionale yabashije kungira icyizere ariko urebye nabyo birimo kuba wenda byagutera n'ingufu ariko muri rusange ntago byari ngiye ku giti cyanjye byari ekipe muri rusange kubera ko twasaga nk'aho twari dukeneye ino nsinzi cyane cyane iranzi niki cyari cyarabuze mu mikino ishize mwabonye noneho cyabonetse uyu munsi urebye football uyu munsi bishobora kwemera wenda ntubonereza ita wifuzaga undi munsi wenda ukababonereza ita wifuzaga ariko icyangombwa no kuba babashe gukoresha imbaraga zose ufite kugira ngo wenda ubashe kubabonereza ita ushaka umukino urarangiye abafana batangira kuguha amafaranga kandi uretse n'icyo ngicyo wenda nakubwira ntago barangi ku giti cyanjye n'amafaranga n'ubundi dusanyana n'abagenzi banjye kuko tuba twakoze ya groupe iranzi ikipe ya Marine yo muri defense yaburaga abakinnyi be benshi wenda wowe ntabwo bikureba iyo wayibonye gute wenda kuyitsinda ibitego byinshi ntabwo haba harimo na faiblesse yayo ikipe ya Marine urebye ni ikipe nziza kandi ni ikipe ifite abana bakiri batoya bagifite avenir ni ibintu byiza cyane kuba wenda umutoza wabasha kubagira icyizere ariko ntabwo mvuga ko tuyitsinze kubera ko wenda tutari ifite umukinnyi runaka kubera ko natwe abo twari dufite kandi tutari dufite sori kandi b'ingenzi par example wenda nka Barwiro ba Sarupongo n'abakinnyi twari dukeneye ariko ntitwari tubafite ariko njye mbona kuri ekipe yacu umukinnyi wari wese wabasha kugira icyizere ajyamo kandi akabikora neza kandi ni ikintu cyiza ni ikiba kigaragaza ko mufite ekipe nziza